nguhaye ikaze mukunzi w'Umunyu TV, amahoro y'Imana abane nawe ndetse nizere ko umeze neza aho uri kuko ari byo nkwifuriza, ariko ntirengagije ko hari igihe biba bitameze neza kandi nyamara wakoze ibyo wagombaga gukora ukanabikora mu gihe wabikoreye ariko bikanga ntibiguhire muri icyo gihe, ariko biba bizagenda neza. Hanyuma rero reka ubwo nkwihanganishije waba utari mu bihe byiza byawe ariko bizagenda neza. Uyu mwanya rero nzanye insanganyamatsiko nk'uko bisanzwe, nzana insanganyamatsiko zitandukanye cyane cyane byo muri sosiyete yacu. Muri sosiyete yacu nubwo dushobora kusangiza tukazana experience, ahandi bimeze bite, ahandi byifashe gute, ariko akenshi nkunda ko tuganira kuri experience yacu kugira ngo twongereho ubumenyi, twige neza, turebe ibyo twakwigana, turebe ibyo twareka, turebe ibyo twaretse byari byiza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma rero uyu munsi ntabwo nkoze ikiganiro nsa n'umeze neza cyane, ariko n'insanganyamatsiko ngiye gukoraho ntabwo ishimishije, ntabwo ari nziza. Ndagira ngo twicare tuganire, yaba abagore yaba abagabo, kuko insanganyamatsiko tuyihuriraho turi benshi. Abagabo babivuga kenshi bari kutunegura, n'abagore tukabivuga turi kunegurana cyangwa twababaye, kuko hari igihe umwe yicara akababara akavuga uti uriya muntu ibintu yavuze n'ibiki. Ndashaka ngo tuganire, abagore ni iki gifata abagore, ni iki kintu gishobora kuba gifata abagore bakaza ku mbuga nkoranyambaga gusangiza ibintu byitwa iki akarimurore. Use n'akarimurore, ndumva iryo biri noroshye. Mu buzima bw'umuntu normalement, nkanjye kugira ngo ngere nko kuri iyi myaka ndiho, umuntu aba yaranyuze mu bintu byinshi guhera igihe umuntu aba afite ubwenge, yagize ubwenge, wicaye nka memoire yawe ikabyibuka neza cyane ibintu waba yaranyuzemo. Harimo ibyitwa mysteries, ibintu nk'iki ni nk'ibitangaza, nk'amayobera, kuko hari igihe umuntu abwira umuntu kwa kundi ubwira umuntu wisanzeho bibaye ngombwa ko umubwira, akaba yakubwira ngo no, ni filime, ni movie uri kumbwira. Hanyuma rero nkaza kwibaza, ni iki cyateye abagore, barumuna bacu, bakuru bacu, ba mama wacu, ba masenge, ba mabukwe, abaturanyi bacu, abapasiteri bacu, ba mudugudu bacu, abayobozi bacu, inshuti zacu, ni iki cyabafashe, ni iki gifata abagore ku buryo uza ugafata ibintu byakagombye kuba bizwi nawe wenyine, byarenga bikamenywa n'undi muntu mwanyuranye muri ubwo buzima. Kuko hari igihe akenshi usanga ibi bintu byarakubayeho, wenda atari wowe wenyine, hari undi wabigukoreye, hari undi wabikoreye, hari undi mwafatanyije, ukisanga wenda situation si wenyine uyizi, muri abantu bangahe bayizi. Bikaba ngombwa ko nibura igihe uwo muntu akubereye imfura abibika, akavuga uti ni ubuzima bw'umuntu cyangwa n'ubuzima bwanjye n'akanaka twasangiye. Bivuze ngo hariho ibintu biba byaratubayeho, ubigizemo uruhare cyangwa utabigizemo uruhare, ariko wakwicara ukavuga uti mana yanjye, hari ubu ninjye byabayeho. Ukibaza se nk'uyu muntu aramutse amenya ibi bintu, bivuze ngo ubuzima bw'umuntu wese mukuru haba harimo ibitangaza utakwifuza ko umuntu amenya. Ariko rero abagore twarabirenze, abagore sinzi ikintu kiri kudufata, ntabwo mbizi. Na mbere byari bihari, ugasanga umuntu aricaye aho mbere ya kamera akavuga ibintu, ntago nimvuga mbere ya kamera kenshi ni ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo ndavuga ngo iki ni kuri Twitter, ni kuri YouTube, ni kuri Instagram, ariko cyane cyane YouTube. Ndaca akarongo cyane kuri YouTube nk'iyi channel yanjye ndi gukoresha. Umuntu akaza akavuga n'importe quoi, ibintu ushobora kwibaza ukavuga si uyu muntu ari kuvuga iki, niki kiri kumuvugisha. Kuko mu by'ukuri ntabwo njya numva ikintu gifata uyu muntu akavuga kugeza igihe agerageza no kugira ngo avaneho confusion,
avaneho urujijo rw'uko ibyo ari kuvuga atari byo, akabazanira proof. Harimo abazana impapuro zo kwa muganga, ati naryamanye n'abagabo 100, ati narwaye imitezi nk'inshuro 700, nakuyemo inda 100,000 ngahe ntazi, naryamanye n'abagabo bangahe, uyu mugore natwaye umugabo w'inshuti yanjye, reka mbereka ama message twandikiranye, ibintu byinshi. Ejo bundi nsigaye numva ko ari ngombwa ko mvuga nkoresheje ibimenyetso bifatika kugira ngo nyine nanjye umuntu atumva ko ari muvi ndi gukina wa mugani. Ko nanjye nsigaye ngaragaza ibimenyetso. Ejo bundi haje umuntu kuri izi YouTube channel zacu, ati ni umudamu mukuru ufite abana bakuru, kuko numva yaranavuze ngo nabagishije inama ngo ndababwira ngo ibintu ngiye kubikora. Umudamu yabaye aho ngo papa we yaramusambanyaga, kumusambanya ubwo yakoreshaga français, ijambo ry'igifaransa ngo yarafrotaga, ngo yarafrotaga, agafata igitsina cye akagikuba ku cye cy'ubu, papa we agafata igitsina cye akagikuba ku gitsina cy'uwo mudamu akiri umwana, yafite imyaka ndibaza ari 9 niba mbyibuka neza. Ni mukuru pe, ni mukuru, imyaka ye numva ari 39 yavuze, cyangwa 8 cyangwa 40, ni muri aho, ntabwo nibuka neza. Kuko ni byinshi umuntu asigaye areba ugasanga ni ibintu ntazi ibyo uri kumva ukibaza. Uwo mudamu avuga ko yabyicaranye igihe kinini, ngo none ngo numvishe ngo ngomba kubivuga, nabibwiye n'abana banjye ngo ngiye kubivuga, akaza kuri kamera nk'ubu muri kundeba yuyu, ngo noneho kuri proof kugira ngo mutaza no kuvuga ati buriya yaraje gusaba, kuko yaranasabye we, biri official yarasabye ko ari mu buzima bubi, agahamagara papa we kugira ngo bibe proof. Hanyuma nk'icyo kiganiro nk'icyo nkanjye ndakireba, nkumva wanyinjiza nko mu mutima w'uwo muntu, nkamubaza wabaye iki, wafashwe n'iki. Ni ubuzima buri aho, yabubanye nabwo imyaka myinshi, byari kuba n'amahire yapfa bipfanye, kuko ibyo uretse nawe no kumukomeretsa n'abandi n'izindi societe n'abandi bose, sinumva ikintu na 0% gikemura kiri positive. Urabizanye ubishyize hariya, ubundi hariho ibintu, hariho amabanga. Abaganga nibo hari igihe ujya kwivuza bikaba ngombwa ko n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe baba bamusohoye, cyangwa mama wawe cyangwa papa wawe bakaba bamusohoye gatoya, cyangwa n'umwana wawe, wenda wowe uri umubyeyi urwajwe n'umwana, cyangwa umwana arwajwe n'umubyeyi akakubwira iti ubusohotse. Abo bantu mufitanye isano ya gutyo, kubera ko navuze ngo ubuzima bw'umuntu bugizwe n'amayobera. Sinzi umunyarwanda waririmbye, umuhanzi w'umunyarwanda waririmbye ngo mu buzima bw'umuntu habaho byinshi by'amayobera, na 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 na. Ntabwo nibuka ibindi avugamo, ariko mbose nari ngendera no kuririmba. Désolé, ndabizi ubwo wabona hari wese utanga comment ngo sinzi kuririmba, nibyo nzi, ariko ndabikunda kandi it's okay. Message nabahaga irimo aho, ntabwo nzi ibindi bikomezaho, ariko mu buzima bw'umuntu n'ukuri habamo ibintu byinshi by'amayobera. Bivuze ngo abavuga ati si ibi bintu ngiye kumubaza, niba uyu muntu wundi atabizi, ni ngombwa ko abimenya kuri uwo muntu. Cyane nge ntabwo nibaza, bajya bavuga ngo umugore n'umugabo basangira amakuru, nibyo, ariko ibaze niyo waba avuga ngo ugiye gusangiza umuntu histoire yawe y'ubuzima, ari umugabo, ari umuntu mugiye kuzabana ari fiancé, ndi gushaka kumvikanisha ngewe imbaraga z'iki kintu, kujya kumusangiza ngo papa wanjye mfite imyaka 9 yarafrotaga, yafataga igitsina cye akagishyira ku cyanjye, biramufasha iki? Umuntu umwe mugiye kubana kugira ngo numvikanishe uburyo nta impact nimwe iri positive,
nshobora kubona yo kuvuga ibi bintu ngo uraje ngo uravuze ngo papa aramforotaga n'ibindi. Icyo ni kimwe nuko ari icyavuba, icyo ni icyavuba. Rero nkibaza noneho uretse kukibwira umuntu umwe, kuko njye ndumva nabyo nta sense making, ntabwo kereka cyakora uvuze ngo wenda hari indwara yanyanduje, umuntu akazagira amatsiko akakubaza ese wanduye gute hema, ariko we nta ndwara n'imwe yanavuze yamwanduje, naho gusa ukamuhamagara no kuri camera kugira ngo umvikanishe papa nose bura ntampemukiye, okay onesa, kugira ngo mutagira ngo niwe nibanzeho. mfite nk'ingero n'ijana nazizana, ingero ijana namwe murazizi aho ngaho mushobora kuzana tukaganiraho. Ibyo bikavaho hakaza umudamu ubona ukuze wiyubashye ngo ndumva ngo igihe cyari kigeze ngo ngiye ngo buriya nabaye indaya ngo kabombo, ngo nasambanye n'abagabo abirabura, nsambana n'abasaza, nsambana n'inzobe, nsambana n'ibikara, ati buriya navanyemo inda. Okay, uje kubivuga niki wungutse? Nahoze mbivuga, je veux bien ko ukeneye gusaba, nta yindi strategie ushobora gusabamo. Ntabwo numva, sindi kumva njyewe buri gihe mpora nicara ngo nshake ijambo riremereye rishobora gusobanura ikintu kibi cyane uyu muntu aba akoze. Ntabwo ari bya bine ngo by'igisiga cy'urwara rurerure rw'imena inda, just inda, ibyo ngibyo. Ntabwo ndi kumva ikintu navuga kugira ngo mwumve nk'uburyo mba numva ibi bintu birenze. Umuntu akicara hari n'ibiganiro ndeba nkumva nta gisoza, nkavuga n'iki kiganiro cyo ntabwo nakireba ngo gisoze. Abagore niki kidufata, niki kifata umuntu w'umugore? Rero impamvu nibanze ku bagore, ntabwo ntibibujije ko hari les éléments nkeya z'abagabo bashobora kuzana bo bakavugiza, ariko ni bakeya. Munyangane nababwiye ko ntameze neza, ndwayeho amagripe, niyo mpamvu ndi kwifashisha amazi cyane kugira ngo ijwi ryanjye rigume nibura rishobora gusohoka. Nahoze mvuga abagabo nabo burya bafite ubuzima bw'amayobera, bafite amabanga, bafite ibitangaza. Mfite abashuti banjye bavuga igiswahili, nibo bavuga ngo ni miujiza. Bafite ubuzima burimo miujiza, ibitangaza. Aje hari akavuga na wavuga uti, ariko abagabo kuki bo bataza ngo bavuge? Ariko sindi kubashishikaza kuvuga kuko n'abagore bavuze ntabwo twabashimye. Rero nicyo nshaka kwibaza, niki gifata aba bagore? Mumbabarire mujye muza tuganire, kuko après tout ntabwo numva ko ubu buzima tutakwiye kubivugaho ngo nisakirire ngo buriya niko yiyumvaga, abandi bakazana amarezo nyine ati buriya yaruhukaga. Mu by'ukuri iyo umuntu ashaka kuruhuka tuzabazanira. Hari ibiganiro twakoze mbere n'umuntu wize ibintu byo kuvura ihungabana, uburyo normalement iyo ufite ikibazo nk'icyo wumva ugiye guturika wa mugani, kubastinga. Nanjye mfiteho ubumenyi, nanjye nize nakoramo ibintu byitwa trauma healing. Njya mbibabwira ibintu mfiteho amakuru, iyo ndi kuvuga inkuru nk'izi cyangwa ibiganiro nk'ibi, ntabwo nzana just mu kirere. Hari igihe sangiza nk'ubumenyi bwanjye bw'ibyo nize mfitiyeho ubushobozi. Ugasanga umuntu kugira ngo ubundi ukire, usanga uwo muntu ubifitiye ubushobozi, ushobora ufite iyo capacity yo kugutega amatwi neza. Kuko abo bantu mu by'ukuri igihe wagezemo wumva ugomba kuvuga, uba ukeneye umuntu ugutega amatwi neza, ibintu byitwa active listening mu Cyongereza. Akagutega amatwi neza. Nimvuga neza means ngo afite iyo skills, afite ubwo bumenyi bwo kuba yagutega amatwi neza, kuko nicyo cya mbere uba ushoboye ukeneye, niba koko ubona bikeneye muri icyo gihe, niba kuko ari byo, niba kuko uri muri icyo gihe, kuko nabyo biracyantera kwibaza, nyine biracyantera urujijo. Uwo muntu rero agutega amatwi ukaruhuka, kuko afite ubwo bushobozi. Kuko hari n'ujyaho wajya kugutega amatwi ahubwo akagukomeretsa,
akagukomeretsa aho kugira ngo wisange waruhutse ahubwo ugasanga warembye. Niyo mpamvu ubundi basanga umuntu ufite ubumenyi ufite iyi skills yo gutega amatwi. Ikindi nibura ushobora gusanga inshuti yawe ukavuga uyu muntu afitemo ubu bushobozi, yuyu ndamuzi, yuyu ashobora kuntega amatwi, yuyu ntashobora kujyana ibintu byanjye hanze, yuyu ntashobora kuvuga ijambo rinkomeretsa, yuyu ntabwo ibi bintu azabyuririra aho ngo ajya ncyurira kuko nkeneye umuntu ntega amatwi. Tureke ko ubu bushobozi bwo gusanga abantu bize ibi byo gutega amatwi cyangwa bafite abakora trauma healing n'ibindi bafite harya babita gutya mu Kinyarwanda. Yego abantu mbese babyigiye kandi turabafite mu Rwanda. Wenda ibyo ntiturabimenya ariko nabyo dukeneye kubimenya kuko ni ngombwa. Sanga wa muntu tubikore biri gakondo, tubikore mu buryo buri gakondo. Dufite abantu ushobora kubitsa amabanga yawe ukavuga uti umuntu ushobora kumubitsa ibanga bari usanga. Bivuze ngo nibura nanabirenga azaba ari umuntu ukavuga uti umuntu ni umuhemu, ntabwo ari inshuti nyanshuti, namubikisha ibanga ararimena, namubwiye ibintu by'amabanga yanjye ku mutima wanjye arabimena, ukamuvana mu rutonde rw'abantu ariko ukamenya ko yaguhemukiye. Ariko nta nubwo niyo yajya kubivuga, hari ibintu twita amazimwe, ashobora kuza kubimbwira yagenda nkavuga se ko kanaka yaje kumbwira ubuzima bwa kanaka, ukagira dutse ukavuga iti wasanga yanabeshyaga. Aho ngaho biha amaporcentage makeya. Wowe warutse nubwo yakumeneye amabanga it's okay, ariko no yaje kuyabwira ayayahaye pourcentage ntoya. Ariko iyo ari wowe nyirubwite wahagaze hari ugafesinga kamera ukatwereka ibimenyetso ati reba izi ni impapuro zingahe, reba ama message yanyandikiye, mfite abagabo bangahe, reba inkovu ya hano na hano, aha nagiye kucinya umugabo wanjye, umugore waramfata, hano nasimbutse igipangu mfite imyaka 17, hano barandongoye ngo nakoze ngo position zose, ibintu byinshi muzi mujya mwumva ukareba umuntu ukavuga uti ni muzima cyangwa si muzima. Rero ndibaza se babyeyi, bagore, bakobwa, ni ibiki bidufata? Nta kintu na kimwe kera kirabura ukemura kuza kudusangiza ubuzima bwawe hari normally. Ubuzima bwawe n'amabanga yawe yagumane, ntabwo ari ibintu baza gusesagura hano uza gusandaza ku mbuga nkoranyambaga. Noneho nibibabaje wumva ko yari story ibabaje, baraza kuko bavuga gute mu Kinyarwanda, abavuga kukunyega, kuko ni nyega, ndumva cyari Kinyarwanda like nyine nuku kuvuga. Mbese nibyo uvuga ntibabyemera 100%, nibyo nshaka kuvuga, ahubwo wigize object de critique, abantu bose baraza bakuganireho, wigize ikiganiro. Hari n'igihe uza kuvuga ibibabaje, urumva nanyuze muri ubu buzima, baranjugunya, wenda datatujugunye tungana gutya, mamanjye yarantaye, mbaho. Abantu bakuzi baraza hariya, arabeshya, yari yarananiranye, yari ikirarana mbere, yabaye akaraya n'urugero, cyangwa abandi bakavuga uwo mugore ikuntu yananiye umugabo, sha umugabo yari umuntu mwiza, nutakuzi wenda disons, ariko buririra kuri cya kindi wavuze, ukumva ngo ibise ko atabivuze, ngo ibi yabeshye. Ubumenyi bwanyu, ubushobozi bwanyu, amabanga yanyu, ibyababayeho, please keep it with you. Mubigumane cyangwa share with your friend or family member. Nibura niba ugomba kubisangiza, please. Nta na rimwe bino bintu bibigisubizo, ntibishoboka. Nari ndiho mvuga nuko aba bantu badashobora kunyemerera ngo bansangize experience y'ubuzima nyuma umunsi wa mbere. Uvuge tu umunsi wa mbere nza ngo nkasangiza ubuzima bwanjye, uduhe feedback.
uduhe uburyo byari bimeze before and after, niko njya mvuga bya bindi ngo ni mbere byari bimeze gutya ntarabivuga kuri social media, ubu bimeze gutya. Je vais bien, ushobora kuza bakaguhereza ayo mafaranga, ushobora kubakira inzu, ushobora kubona umugore, ushobora kubona umugabo, simbizi, ushobora ariko se ndavuga emotionellement, mu buryo bwawe bw'amarangamutima, mu buryo bwo kuryama kwa kundi wa mugani njya yumva abantu bavuga ngo nugera ikuzimu uzagarama wicuze. Utaragera ikuzimu ugaramye nko mu buriri bwawe cyangwa ugaramye nko mu ntebe cyangwa ahantu ugaramye, iyo utekereje bya bintu wavuze wumva umeze gute? Ndahamya ko bisubira inyuma burundu. Bidasubiye inyuma ngo uvuge ngo byagize impact iri negative, waba utarikiremo, waba ufite ikibazo ahubwo gikomeye cyane. Rero mwokagira Imana, mumbabarire tuganire, please, ino shuro ndabinginze, mureke tuganire. Uvuga uti ibi bintu iyo mbibonye merani sheshurumeze, iyo mbibonye nibura tuganire, abantu babibone. Ushaka kuzari ukajya ngo gutera abantu impuhwe kandi ntazo, ahubwo wigize iciro ry'imigani. Mu Kinyarwanda nkunda gukoresha imigani, murabizi. Wigize iciro ry'imigani, umuntu wese aricaye hariya, buri muntu warebye kanaka, bari guha bakanaka. Ese nta nkuru abagore mushobora kubona tukaza tukaganira ibintu bizima, atari kuzana amabanga yanyu hano ku mbuga nkoranyambaga? Nabivuze, abagabo ni bangahe basharinga their only experience y'ubuzima bwabo? Ni bangahe mubona? Abagabo baricaye hariya. Ntago ari twebwe bagore turi benshi kuri social media, ntago ari twebwe dufite views nyinshi, ariko noneho nizo YouTube channel mujyaho inyinshi ni z'abagabo. Hakagutunga kamera ugenda ukavuga. Yego harimo n'abagore, navuze nyinshi, ariko harimo n'abagore nyine batunga bagenzi babo kamera, akabivuga ufite ubushobozi bw'uko ari kubyediting. Ibyo tubyihorere, ntago ariyo nari ngendereye uyu munsi. Ariko please reka turebe ku iki nayo izaba indi nsanganyamatsiko tuzayiganiraho. Ariko abagore ntago amabanga rwose pe, duhugurane, reka duhugurane, kuko wenda abanyarwanda tugira umuco wo guceceka. N'uwabinenze muziranye akaba yagusanga yo disipore, nabonye nisi bya bintu wafashe umwanzuro wo kubizana kuri social media, ntagire icyo gusangiza, ariko ntabwo nta nicyo abari bukubwire, kuko nta wisama yasandaye, n'ubundi uba wabivuze. Ntabwo buri bugaruke kuri wa muntu mubwire ngo siba bya bintu. And for your information, niba mutanabizi, ni uburyo bworoshye cyane. Niba yanabisiba abantu abanyarwanda nari mbabwira ngo usenyurwe ngo tumutize umuhoro. Yego, turafata akavideo agace gato aho wavuze ibitangaza, tugashyire kuri TikTok, tushyire hehe handi aho wavuze bya bitangaza, uzaregulating ubuzima bwawe bwose. Ababiziranye babuhererekanye, ese wumvishe kanaka, ese burya nabo bavuga ati yewe yavuze bike, ati ukuntu yabeshye biki n'ibiki. Abajya muri comment bagahimba amanimero, amaccount mashyashya, kubera gusa wowe kubera kuzi, bagashyiramo comment, ukumva neza barakumanutse, ukumva amagambo, kuko ni bake cyane wavuze ibintu nk'ibyo baza nko ku mbuga nkoranyambaga ngo baranditsemo ngo yewe ngo ihangane. Hari n'ijya ashobora kubivuga juste kubera urwiyerurutso. Ariko wakwibaza, wamubaza se biriya bintu uriya muntu yavuze wumva yagize neza kubisangiza, ari nka mama wawe cyangwa mushiki wawe cyangwa nyogosenge, urumva kushima ati Mana yanjye, hari no kubwira ati namwica. Nta muntu n'umwe wakwifuza ibintu twabibonaho. Abantu murabarangaza, abantu mubaha ikiganiro wa mugani, abagabo bakirwa badutaramiye, yes, ariko nta wifuza ngo baze se ngo urumva ngo kutazana ngo mwene wanyu ngo nawe avuge. No,
none se abo ngabo bo abo bafite ama YouTube channels ugira ngo bo ntibafite ba nyina na bashiki babo na ba nyirasenge na ba nyina wabo n'abandi kuki batabazana? Ntago bafite ibyo bavuga se? Ntago babifite? Niba ari ibintu byiza babifuriza wowe waje from nowhere, murana nabihamagarire rega ngo dushyiraho amanimero yacu ngo niwumva wifuza kumubwira ufite inkuru ngo ufite inkuru uzaza utubwire nawe inkuru mukazivayo mukavugira ibitangaza mukiyambura ubusa. Biriya biba ari nko kuza ukiyambura ubusa hariya ku gasozi n'umwuko waza uti dore ndagaramye murebe, ukivuga ibintu za regretting ubuzima bwawe bwose niyo babisiba. Hora mbibabwira mbibutse ko ibintu wasibye ukavuga ngo ngiye kuri YouTube channel ngo nahaye mukazahire ikiganiro ku Bumwe News ngo none désolé wenda nkanagisiba mbishatse ko nshaka no kutagisiba, tuvuge ko nanagisibye, it's still there. Nabibabwiye ntaho bijya, biba bihari. Noneho nababwiye ngo imbuga nkoranyambaga sigaye zimeze neza, dufata kakantu gatoya kakandi nyine gakora neza, gakora mu bushorishori kagukira igitaka kazajya gahora kakubuza amahoro ko wakavuze, tukagashyira hirya no hino ukajya ubona kuri status z'abantu biriho. Ibi bintu nta muntu n'umwe ubishima. Ibizakwereka ntawe uzazana nyina cyangwa azane mushiki we cyangwa azane nyirabukwe keretse uwasaze. Keretse uwasaza namusanze yamubwira ati yavuga ati reka tubishakire igisubizo. Ariko mwebwe muraza mukagira ngo nyine ubwo nimwe mufite inkuru, n'abandi barazifite, n'abandi bataje hariya barazifite, zishobora kuba zinarenze izanjye. Ariko it's not in a competition. Ntabwo twaje mu marushanwa hariya kuri social media yo kwigaragaza ngo warababaye. So what? Wakoze ibitangaza. Muze tuvuge ibigomba kuvugwa. Hari ibintu byinshi dushobora kuvuga. Abagabo bafite ibiganiro bakora hariya, muze tuganire nka gutya, twungurana ibitekerezo. Mbwira iti ibyo uzantumire, I have a point, ndumva hari ikintu navuga, mbwira ngo nkora iki kintu, uzaze twicare ntanga uyu musanzu tuganire. Hari abantu njya mbona bigisha guteka, c'est bon, yigisha abandi kuko turabibura. Hari abandi bantu numva bakuvuga ibintu bitandukanye gusasa. Ngwino tubwire experience yawe, ngwino dusangize uburyo ubonsa umwana n'urugero. Harimo umuntu hari ukeneye kumwonsa, njya mbona abagore batwite ku nshuro ya mbere birirwa bari gusacinga, kandi n'iby'abazungu babona n'ibya western countries, nibyo mu Rwanda ntabyo dufite. Nose turabikura he ko twe tuvuga ubusa ngo wasambanye n'abantu miliyoni 100, umugabo wanjye yantengetse w'umugore witwa kanaka, ugasenya ingo 200 z'abantu kandi ubicecetse. Mana yanjye, mu by'ukuri pe iki kiganiro nagisabwe n'abandi bantu benshi ko nagikora, kuko murabizi ngiye nkunda kuganira kuri point no ku binyamakuru byinshi nkoraho. Murabizi ni inkuru, ni opinions, ibintu biri gutrending, ibintu biri muri societe yacu, nibyo nkunda gukora, kuko mba numva ngewe ari wo musanzu wanjye natanga. Ari wo musanzu wanjye natanga muri ubu buryo nshoboye. Ndi umunyamakuru ariko nkunda kuvuga kuri societe, tugakritika ikintu tukakiganiraho. Nabibabwiye, icyiza tukigumane, tukimaintaining, uvuga iki kintu ntabwo dushaka ko cyacika. Hanyuma icyo tubona nta kintu kimaze tukireke, icyo kwigana tukigane, cyiza gishobora kuza kikaba ikintu kitwongerera valeur, tugifate. Niba ntacyo tubiretse, ariko rero tuze tuganire, abagore babone hari abantu bafite impact muri societe. Bisa kutubwira ngo papa yarafrontaga, so what tubikoresha iki? Ubwo niki waje kutubwira? Ushobora kudusangiza ko ufite ubuzima bugoye, ko ubuzima bugoye, ariko ugasaba neza, utavuga ibitangaza nk'ibyo ngibyo. Nta muntu n'umwe mu isi no mu ijuru. Hari inkinamico nigeze kumva bari kuvuga ngo na Satani baramubeshyera, bari kuvuga ngo hari abantu babikurusha Satani. Na Satani ubanzaje wa mugani ntabwo yabigushimira, ngakubwire ngo bravo, nawe yakubwira iti yewe ntushobotse, nta bwenge, I'm sorry for that.
rero iki kiganiro nshobora kuba ngikoranyemo amarangamutima menshi. Niba mwana bibonye nahagurutse, nabyo ko nkunda gukora public speaking, iyo mpagaze mba ndi comfortable kurusha uko nicaye nigengesereye cyane. Ubu namuvingaga, ariko nanababwe nari mfite ikibazo cy'ijwi, ntabwo ryasohokaga neza. Numva kuri strategy nakoresha nibura mpagaze byaba byiza kurushaho. Rero nshobora kuba ngikoranya amarangamutima menshi, ariko please ndifuza n'abantu banyandikira muri comment ambwire ngo uyu nanjye mfite contribution. Nidushaka tuzahurire mu kiganiro turi benshi. N'umugabo nta kibazo, ntabwo mpeza abagore, ntabwo mpeza abagabo plutôt. N'umugabo wumva ashaka ko twazakorana ikiganiro avuga iki, kuko ndabafite benshi. Abagabo murahari tubiganiraho, bambwira iti hari n'umushuti wanjye witwa Theo mu minsi ishize ni wambye ati yuyu kuriya topic utarayivugaho. Nayivuzeho. Rero hari igihe umuntu ategereza kugira ngo abe ari ready ko avuga ku kintu. Uyu munsi nayivuzeho. Bagore beza, bagore b'i Rwanda, bakuru bacu, barumuna bacu, babyeyi bacu, please, ibintu byo kuza kwiyambura ubusa, ndavuga mu marangamutima, mu buzima bwawe ugashyira hariya, nta kintu na kimwe cyera kirabura mbisubiremo bigufasha uretse kukwangiriza kubaho, ukabihirwa n'ubuzima. Nyuma yaho ndibaza, hariho abantu ugira depression kurenza umuntu amaze imyaka 50 ngo ibintu nari narabicecetse, ngo none ndumva bibaye ngombwa ko mbivuga. Nicyo uri kuvuga kirafasha iki umuntu uretse kwisenya, ugasenya n'abagukomoka, ugasenya n'abo mufitanye isano? Basi niba mwebwe mutigirira isoni, mutigirira impuhwe, basi nibura mujye mwibuka ko hari abantu mufitanye isano. Nje nibaza ndi nka yuyu hano, nkabona icyo kiganiro gitambutse aho ngaho, ntabwo ndi buvuge YouTube channel ni mu izina rya, ariko murazizi. Nkicara hariya nkabona ni nka murumunange cyangwa ni nka mama umbyara uri aho ngaho. Mana, waba umpemukiye bitabaho. Niho hahandi binakunda umuntu yambye turase mama wawe, ntabwo ekada nuwo basi. Mu rugero uriya swa murumuna wawe, ekada ubwo niwe basi, nuwo basi. Désolé, kuko ntabwo numva ko nazapra nguje ngo namarangamutima ukarira ngo nukuri ndababaye. Yes, biba binababaje, ariko uje kubivugira hehe? Ninde uguteza amatwi? Nababwiye ngo kugira ngo ukire, niba ufite igikomere kuri iyo level, umuntu agomba kuba afite skills yo kugutega amatwi kugira ngo bigire impact iri positive. Naho ndi kukumva umwe afite amayekuteri, undi ari guteka, undi ari atwaye imodoka, undi telefone yashyize hariya ari muri critique, bari guseka. Wumvishe ibyo? Ninde uri kukumva? Ninde waje kubwira? This kind of information ntago ari gutyo bayisangiza. Zana ibindi by'ubundi buzima, ibintu byigisha umuntu uvuga iti nje kwiga iki kintu, ugishyire hari. Noneho harimo n'abitwaza ngo bakijijwe, ngo amabanga ya Satani, uje ya Satani cyangwa n'ayawe? N'ayawe, n'amabanga yawe n'abagukomoka uje gushyira hariya, ngo yakijijwe, ngo nakoze ibi. Tubikoresha iki? Hariho benshi noneho banavuga ngo ntiyaje gusaba, yaje kuvuga. Okay, nawe saba mu bundi buryo. Hari uburyo bwinshi cyane bushoboka umuntu yasaba. Reka mbabwire for your information, ntababeshye. Mu bumuntu bwanjye, mu bugore bwanjye, mu bumenyi bwanjye n'ibitekerezo byanjye, mfite abantu benshi ambwira ati yuyu. Hari n'abakubwira ngo shanguza ukuntu ngo bari abantu babaha amafaranga. Okay, hari n'abandi bazi ukumva ngo niwe munyamakuru nzi, ngo yuyu ngo mfasha, ngo uzame ngo umwanya ngo mvuge. Hari n'umbwira tuzampuze n'abandi, ibintu nk'ibyo. Hari igihe aba ari ikintu nzi, nkakubaza n'icyo uzavuga se, nasanga ari cya kindi nzi nyine kitakagombaga kujya hanze. Nukuri nta bufasha bwanjye. Désolé,
nkugira inama mu bundi buryo bushoboka, kandi njya ngira Imana, nshima n'Imana ko harimo abakunda bakabyumva, nako abenshi na majorite, kuko ntawe nabibwiye gutyo ngo nze kumubona nk'ahandi hantu ya. Hari n'undi mba ntazi histoire ye anzi gutyo, umugabo urati yo gutya na gutyo uri umunyamakuru ndashaka iki, nkazamubaza n'icyo ushaka kuvuga, kuko njyewe ibyo niko njyewe ni ukuri kwanjye. Nanagutunze kamera ngasanga ari nk'ibyo ngibyo ndi kuvuga uri kuvuga, ntabwo nabitambutse. Nagusaba imbabazi nyuma, kuko nshobora kukureka mu gihe twicaranye nkabibona, ahubwo ko ukeneye active listening, ukeneye gutegwa amatwi, ufite ikibazo nkagutega amatwi, twasoza nkakugira inama iby'inkuru tukabyihorera. Rero ngaye nguko, ariko nkeneye abantu tuganira, tufashanye, n'undi uri kubitekereza, n'undi wicaye ahantu, kuko uko bigenda bigaragara ubona bifata indi ntera, byiyongeraho kugira ngo bizagabanuke, kuko haza ibyiciro byose. Rero tubivugeho, apana mu matamatama, oya, muzaze bwo nzabaha umwanya, muzaze tubivugeho, uze utange ibitekerezo byawe. Wasanga hari nabo muzi babikoze, turebe experience yabo. Niba nawe uri mu babikoze, ahubwo ubu ngubu uri kureba iki kiganiro wumva ushobora gusharinga ugafasha abandi bantu, ukavuga uti musigeho narabikoze, ukadusharinga amarangamutima yawe uburyo yabaye nyuma yaho, ndumva byaba ari sawa, kandi tugatanga umusanzu n'Imana izaduhemba, na societe turaba turi kuyubaka, hanyuma tubeho neza. Intego nyamukuru ibiganiro nkora ni ukugira ngo umuntu abeho ameze neza. Kubaho neza biraryoha, kubaho uri free, kubaho udafite birantega nyinshi gutyo, kuko normalement abantu tujya tuganira mu buzima hari ibintu byinshi cyane bya birantega byizana, ukasanga nta control ubifiteho. Niyo mpamvu rero ibyo ufitemo control biminimizing, ubigabanye mu buryo bwose bushoboka, usigarane ibiza, usigarane ibyo udafiteho control, kuko birahari nabwo isi irabifite byinshi. Ubuzima budufitiye amabanga menshi cyane, harimo mo surprises, ibyiza n'ibibi n'ibindi by'ibitangaza nk'ibyo ngibyo. Rero ibyo ufiteho control bikipinge, uzarwane n'ibyo biza byizanye udafiteho control. Hanyuma rero reka mbashimire, nimvuga nk'ibyo tudafiteho control, hari igihe bikora ibintu nk'ubwo buzima bwawe, hari igihe tujya tubibona kenshi, cyane cyane umuntu ari aho yagira nk'intambwe atera mu buzima, ugasanga abantu batangiye ngo uyu muntu twakoranye bireba ukuntu mbere byari bimeze, ngo reba ibi ngibi, ukazana niba ari ayo mavideo ukabona bazanye amavideo y'urukozasoni yawe, ibaza uburyo bumeze. Ariko ibyo sava, umuntu anagaya wa undi wabizanye akavuga ati mbega umuntu mubi, mbega umuntu w'umuhemu, ntawe ugushima. Nabwo nibyo ngibyo umuntu abikoze ntawe wicara hariya ngo amushime. None ibaze wowe wenyine ubyiyizaniye, ati reka mbereke ibimenyetso, ati aha nkiri indaya, urumva, ukazana ibimenyetso koko by'ibintu nk'ibyo by'ibitangaza wakoze. Nta kintu na kimwe bidufasha, wabona bikugwirire. Nibyo nakubwiye, isi ifite surprise nyinshi cyane. Ushaka kwicaraho ukabona umuntu ashyize aho ngaho ku mbuga nkoranyambaga ibintu maranye imyaka ingahe, cyane cyane iyo wavuye mu buzima bumwe abaye nka celebrity, nibwo ujya ubona abantu bazanye ngo before ngo after, ngo reba ukuntu yari ameze. Rero ubu buzima buba butubikiye amabanga n'ibiri imbere. Wa mugani wundi muhanzi wavuze ngo ubuzima buri imbere ngo buteye amatsiko. Reka duhangane n'ibiri imbere, hanyuma dukora ibishoboka, tugerageze minimizing. Please ndabinginze mwuka byaramo ibi bintu rwose pe, bivuze mbabaye, nshobora kuba nagize ama emotion menshi nkagaragaza uburyo, ariko please barabagaya, nanjye kwishyira muno nge ntabwo ndimo. Barabagaya, ababikora barabagaya, ari abagabo, ari abagore, ari abana, barabagaya. Rero tubireke, bagore beza mwuka byaramwe, tubeho neza. Ayo mabanga mujye muyagumana, njya numva
hari niba ari isengesho simbizi, nababwiye ngo nkunda gukoresha imigani myinshi ariko riba muri gahunda za Kiliziya Gatolika, bajya bavuga ku mubyeyi Bikira Mariya ngo umubabaro we yawushyinguraga mu mutima, mu ndiba y'umutima. Mufate ibyo bintu bishyingure mu mutima. Niwumva bigiye kukurenga, shaka umuntu wabyize ufite ubwo bushobozi. Barahari hirya no hino, ubu dusigaye tunabafite benshi mu Rwanda, uyu muco ntiwari uhari. Niba utaragera kuri iyo ngiyo, ushaka bizerwa. Njya numva abantu benshi bo mu Rwanda turi abanyamadini n'abantu, abayobozi bacu ba pasiteri, ba shehe, ba padiri, n'abantu twizera, ba bishop, ba apotre. Musange nibura, nubwo nawe yazabijyana no hanze, it's okay. Nakubwiye ngo ibyo umuntu ajyanye ntago bingana n'ibyo wijyaniye. Yashaka kubivuga nkavuga uyu nawe arakabya, n'undi akavuga ati yambwiye gutya, yambwiye. Ntago bifite fact nkaho uza ukazana n'ibimenyetso, ibyo wakoranye na papa wawe na mama wawe n'abana bawe na nyokorume nande na so wanyu n'umugore wa so, mukaso n'ibiki. No, ntabwo tubikeneye. Hari n'uburyo umuntu asharinga experience ye utiyambuye ubusaho. Please, ndabinginze mubigumane ibyo. Nibiba ngombwa wumva ukeneye gukira, genda. Naho hano ni ukuremba. Hano ni ukuremba, ntabwo uje gukira, uje kuremba. Hanyuma rero navuga byinshi, ikiganiro mba numva mfite ibintu byinshi cyane navuga, ariko reka nsoreze hano. Reka mbashimire kuko bisanzwe. Nibagiye no kubabwira ngo mukore subscribe. Abatarakora subscribe muyikore please. Hanyuma abayikoze nabwo dukomeza kubashima. Mbibutsa mwese gukanda kuri notification kugira ngo ikiganiro nikigeraho kikugereho nawe. Indi nkunga nini cyane njya nsaba, mfasha unsakariza ubu butumwa. Fasha usharinge ku mbuga nkoranyambaga zawe, uha abandi bantu. Uraba umfashije. Muri Bibiliya hari ahantu havuga ngo Yesu yabwiye intumwa ze, Yesu cyangwa Yesu biterwa nuko muvuga, ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu kuba abigishwa banjye. Ngo mugere kugera ku mpera z'isi. Nanjye rero iyo mfashije ubu butumwa bwanjye, umuntu nkurikiye, mfasha ubu butumwa bugere kugera ku mpera z'isi. Kuwumva ikinyarwanda wese abyumve. Urabumfashije. Ubwo ni share mba ngusabye, kandi urabukoze kungereza ubu butumwa ahantu kure, kandi urabumfashije gutanga ubutumwa no kugera ku ntego zanjye. Hanyuma rero amahoro y'Imana abane namwe, abo tubana buri munsi, abo mutwereka ko turi kumwe. Kumpa topic mvugaho biranezeza, ndicara nanjye nkayitekereza, igihe cyagera nk'uku nguku nkayikoraho. Hanyuma rero mukomeze muhirwe muri byose. Amahoro y'Imana abane namwe. Bye.